Ijuru, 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 bene data ijuru, irihe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nsanzwe mbaye byiza mukwiye. Ariko uyu munsi bwo hari nitandukaniro. Biryoshye kurushaho. Abona ndasetse ndafungura. Ndamubwira nti nafashemo ikaramu. Ni urapfuye ngisho. Nitwa Oscar. Dushime. Na huyu ni Pasteur Julienne Kabanda. Nitwa Julienne Kabirigi Kabanda. Ndumushumba. Numwe mu bavuga butumwe bakomeye cyane ndetse bafite umwuka wera n'amavuta menshi uzuye igikundiro kandi wamamaye mu rw'imisozi igihumbi. Uyu numwe mu bagore bake b'abashumba bazwi cyane inaha. Numushumba w'itorero Jubili Revival Assembly Church afatanije n'umugabo we Stanley Kabanda. Uyu mugore yanashinze ikitwa Grace Home Ministry anabereye umuyobozi. Pastor Julienne Kabanda nubwo uyu munsi ari umuvuga butumwe uyobora abandi ku musaraba. Ariko ngo ku myaka 17 yari umukobwa w'incharutse w'umutwitsi nk'abandi bose wibera Mutubyiniro wataha amajoro ndetse ngo ku myaka yari afite icyo gihe iyo yangiraho undi umwe atarakizwa ngo twari kuba tuvuga ibindi mu myaka 17 nubwo yari imyaka mike nari nakoreye imbere wa mugani waba ariko kuri iyo myaka ndashimira Imana iyo harengaho gakeya sinzi uko byari kugenda. Julienne, uretse kubwiriza burya no kuririmba n'utuntu twe cyane arabibasha ndetse kenshi ari kubwiriza anyuzamo agatambika mu turirimbo. Urasigaye mwene data, urasigaye. Kuririmba ngo ni imwe mu mpano cyangwa se tara azi neza ko afite ndetse akunda cyane muzi Imana yamuhaye kuko burya ngo kera mbere y'uko akizwa yari umuririmbyi ukomeye cyane. Yaranafite itsinda ry'abakobwa baririmbanaga bari baraciye ibintu mu tubyiniro no mu bitaramo byose byaberaga i Kigali. Ariko iryo tsinda twararirimbye kabisa, twagiye mu bitaramo byinshi, twagiye mu ma boîte de nuit atandukanye kandi tukabona amafaranga. Sinzi niba nawe byarakugezeho ariko mu minsi yashize hadutse igihuha cy'uko Pastor Julienne yabagendana inzoka Mwisakoshi. Ibi nawe ubwe byamugezeho maze rimwe mu kwezi gushize ubwo ari mu rusengero abwiriza abikomozaho avuga inkomoko yabyo. Umuntu yabwiye undi ngo Pastor Julienne uzagende musintebeye abakicariye no Mwisakoshi kaba karimo ngo byagize hatangira kujyahura n'abantu bakamwikanga bazi koko ko ngayigendana. Hanyuma duhurira ahantu gucya mu gisimenti n'uwo babibwiye. Ndamubwiye twariganye kera muri secondaire ndagenda niyo yeze ashimwe ati mwishina ryashe. Nyuma ngo yaje kumenya ko ari umuntu wundi biganye wamugira ishyari agatangira kugenda musebya mu bantu. Nse byagenze gute ngo biranjya gusa ngo kuna abantu birwa bakuvuga Julienne Julienne aho yaze Julienne aho ngaze Julienne aho nkase aka video aho nkase aka video aho nkase Julienne asiki. Ariko se mu cyukuri Pastor Julienne Kabanda ni muntu ki? Byagenze bite ngo umwana w'umukobwa wari umutwitsi ubuzima bwa rutubyiniro yisanga baye umutambyi wo mu nzu y'Imana umushumura ginama ibihumbi? Hanyuma se bite by'ubuzima bwe bwite n'umuryango we muri rusange? Byose ugiye kubyumvira muri iki kiganiro wageze kuri Rwanda Today. Ibuka gukora subscribe ukande no kukazogera kugira ngo video yose dushyizeho igihe kugeraho. Nitwa Oscar Dushime. Wansanga no kuri Instagram wanditsemo Oscar Dushime ukamfollowinga. Guha ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Ubundi amazina yose ni Pasteur Julienne Kabirigi Kabanda. Numwe mu bavuga butumwe bakunzwe cyane muri iki gihe bite n'inyigisho ze ahuza n'ubuzima bwa buri munsi abantu babamo byagira kubiganje mu rubyiruko bikaryoha kurushaho. Nubwo amaze imyaka isaga 20 muri uyu murimo atangiye kumenyekana mu gihugu hose mu myaka mike, ariko inyigisho ze zimaze gucengera benshi ndetse zanatumye agwiza igikundiro mu buryo bukomeye. Uyu mubyeyi w'abana bane yavutse mwaka w'1980 avukira mu gihugu cy'abaturanyi cy'Abarundi mu murwa mukuru Bujumbura. Numuhererezi mu muryango w'abantu 8. Yatangiye ivuga butumwa akiri muto cyane ko yari afite imyaka 18 gusa. Pasteur Julienne Kabanda avuga ko gukizwa ari cyo kintu cya mbere cyamuhaye umunezero mu buzima bwe ndetse agikuramo kunyurwa gukomeye. Yagize ati "Natangiye ivuga butumwa mfite imyaka 18 kugeza n'uyu munsi. Byamaye kunyurwa mu buryo ntashobora gusobanura. Umuntu ahorana inyota yo kwigwizaho ibintu
ariko guhura n'Imana nicyo kintu nabonye gikomeye cyane. Navukiye mu muryango wa Gikristo ariko utari muri rivuga butumwa ry'uyu munsi. Ubuzima bwanjye mbere yo kwakira Yesu urumva niyo myaka mike ujyanije niyo maze ku isi. Muri iyo myaka nakoreye imbere nari maze guca muri byinshi. Avuga ko akiri umwana yakundaga umuziki mu buryo bukomeye, akaririmba ari nakajya kubyina mu tubyiniro dutandukanye mu mujyi wa Kigali. Yemeza ko Imana itaza kumufata kiri muri iyo myaka byari kumukomerera cyane. Avuga ko kubera uburyo yaririmbaga indirimbo za Brenda Fassie bageze aho baramumwitirira. Ati naciye mu muziki, nakundaga ibintu byinshi by'abakobwa bakiri bato, ariko naje guhura n'Imana hazaho guhinduka mu buryo budasanzwe. Iyo biza kurenga iyo myaka sinzi ukuntu byari kugenda. Umuziki n'impano Imana yari yarampaye narabikundaga. Muri iyo myaka yanjye y'ubuto nari mfite itsinda twaririmbanaga nkarisha umuryango kubera ko nari nkiri umwana kandi ari iry'abakobwa bashabutse. Twagiye mu bitaramo byinshi, twagiye mu tubyiniro kubyina kandi tukanabona amafaranga. Umuziki wari kimwe mu bintu byantwaraga cyane. Nakundaga kuririmba cyane nsubiramo indirimbo z'abahanzi. Brenda Fassie namusubiyemo indirimbo ze nyinshi n'abandi bahanzi. Hari n'igihe Brenda Fassie yaje mu Rwanda atarapfa, twagize amahirwe yo gukorana nawe. Gukizwa k'uyu mubyeyi nayo ni inkuru itangaje ukwayo, kuko yakijijwe mu ijoro avuye mu kabyiniro. Avuga ko kugira ngo akizwe byaturutse ku mukozi wabo bari bafite wari ukijijwe, waterwaga intimba ikomeye n'imyitwarire yari afite, akemeza kumusengera ngo akizwe. Ati ijoro rimwe mvuye mu kabyiniro hari igitaramo twari kujyamo bukeye bwaho, rero ntashye nibwo nawe n'Imana. Hari saa cyenda z'igicuku tuvuye mu kabyiniro, naratashye nsanga umukozi wo mu rugo yashyize bibiliya mu cyumba cyanjye, ndaryama ariko mbura ibitotsi. Amakuru nayamenye nyuma rero. Uwo mukozi iyo abona kuko nsohotse uko nambaye byaramubabazaga cyane, afata amasengesho aransengera. Urumva n'uwo munaniro mvuye kubyina numvaga ndahita nsinzira kuko sinajyaga mbura ibitotsi, ariko icyo gihe narabibuze. Narabyutse mfata bibiliya ndavuga nti reka nisomere, hari inkuru njya numva y'umugabo witwa Abraham. Ntabwo nasomye bibiliya nshaka ngo nunguke ujyanije n'ibyo narindimo. Yavuze ko yayifunguye akabura inkuru yashakaga, ahubwo agahita agwa ku ijambo riri mu byahishuwe rivuga uburyo abantu bazacirwa imanza ku munsi w'imperuka. Yabumbuye ahandi asoma ijambo rivuga ngo kuri uwo munsi azatoranya ihene mu ntama. Aya magambo yombi yamukoze ku mutima muri iryo joro arira Imana atakamba asaba imbabazi. Bukeye ngo ahise ajya gusenga atangira urugendo rwe gutyo. Ati nahereye ubwo njya mu rusengero. Nahise njya mu rusengero rwitwa Rwanda for Jesus, niho namenye byinshi ku rugendo rwanjye mu nzira y'agakiza. Ngeze mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye nahise mba umushumba mu kigo twigagaho i Nyanza muri Espanya. Nza kuvayo ngaruka mu rusengero rwanjye abashumba bakamfasha. Nyuma y'igihe gito mvuye mu ishuri nibwo naje gushaka umutware wanjye Imana iza kumuhamagarira gushinga urusengero rwa Jubilee Revival Assembly Church. Julienne avuga ko ikintu yakundiye umugabo we Pastor Kabanda Stanley uyobora itorero Jubilee Revival Assembly Church hari uko ari umuntu ukunda Imana mu buryo bukomeye cyane. Ati kugira ngo tubane twamenyenye dusengana, ni umwe mu bayobozi nasanze mu rusengero, namukundiye umutima yari afite wo gukorera Imana bitareba inyuma no kwitangira Imana. Kugeza ubu Julienne avuga ko araje ushinga no kubera igisubizo ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bwo mu mutwe. Kabanda yatangije ishuri yise High Hopes rigamije gufasha abana bafite ubumuga bwo mu mutwe, abatinze kuvuga ndetse n'abafite indi myitwarire idasanzwe batewe n'ibibazo byo mu mutwe. Ati High Hopes ni ishuri riri Kanombe ryita ku bana bafite ibibazo by'imyitwarire bizwi nka autisme n'ibindi bijyanye n'imitekerereze. Ryavukiye mu mutima wanjye ariko atari ibintu naniteguye guhita ntangira, ahubwo n'Imana yabinshyize ku mutima, kandi iyo numvisha ibintu binje mu mutima ibindi byose mbikura mu nzira. Ibyiringiro biri hejuru cyane, mara kubyumva ndetse numva ko hari icyo Imana igiye gukora kuri aba bana. Yemeza ko nawe umwana we yagize icyo kibazo ariko akaza kumenya ko agifite akamuvuza hakiri kare bigatuma akira neza, ubu akaba nta kibazo afite ameze nk'abandi. Ubuzima bwe bwite nabikubwiye ko Julienne ari umubyeyi wubatse w'umugabo n'abana bane. Umugabo we ni Pastor Kabanda Stanley, bamaranye imyaka 21, bakaba bavuga ko kugira ngo babe bakiri kumwe nk'umugore n'umugabo nta makimbirane, kandi nyamara muri iyi minsi haradutse za gatanya biterwa no kuba mbere yo kubana
barabanje kumenya urushako icyo ari cyo ndetse bagashishikariza n'abandi gufata urushako nk'umushinga ugomba kwitabwaho buri munsi. Itorero Jubilee Revival Assembly riyoborwa n'uyu mugabo n'umugore we ryatangiye ku itariki ya 13 Kanama 2008 rishishikajwe no kugeza ubutumwa bwiza bwa yubire ku isi yose. Ibyo ibya Pasteur Julienne Kabanda umuvugabutumwa ukunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Ni nansore ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar. Dushime. Na utaha Imana ibarinde.